Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza, nkwifurije umwaka mushya muhire wa 2025, umwaka twaninjiyemo. Turi ku itariki ya mbere ku munsi w'ubunane cyangwa bonane bitewe no kubyumva cyangwa uburyo ubivuga bikoroheye. Turi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho tugiye kugaruka ku makuru atandukanye, ariko turi mu burasirazuba bwa Afurika, ariko tugiye kugaruka mu makuru yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni Umuco Wacu TV hamwe na radio televiziyo Nuru ya Mashariki. Sentama uraho? Muraho neza mushakamba, mwiriwe neza? Twiriwe neza, ubunani bwagenze neza, umwaka tutangiye neza. Namwe nuko? Natwe nuko, kandi mukomeze mumererwe neza muri uyu mwaka wa 2025. N'abadukurikiye twizeye ko bamererwa neza, bakunze Umuco Wacu TV n'abakunzi ba radio televiziyo Nuru ya Mashariki. Abo byaba bitameze neza bakihangana, kuko buriya ntawanga ibyiza, ibyago, uburwayi n'ibindi biza ari umushyitsi utifuzwa. Yego rwose. Tugiye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu makuru nk'ibisanzwe turifuriza abantu ubunane, ariko makuru yacu tugiye kugaruka ku byinshi abantu bibaza, ariko twibanda ku bisubizo byatanzwe na perezida wa M23 Bertrand Bisimwa kuri ibyo abantu bibaza bitandukanye. Intambara bamazemo iminsi, ubundi ni iki kiyihishe inyuma hari iki cyayo, iyo kiyihishe inyuma, usibye intambara ya Rubero, izindi ntambara ziri ahandi, Rubaya bimeze bite, ahandi byifashe bite? Ese byinshi abantu bibaza byifashe gute? Ngira ngo ni inkuru ndende tujye kugarukaho bwana Sentama. Nibyo, ni inkuru ndende, ni ikiganiro perezida wa M23 akaba n'umuhuzabikorwa wungirije wa AFC M23 yagiranye n'umunyamakuru wa Al Jazeera witwa, abona hari n'izina rye, yitwa Bojana Kuribari. Yego. Icyo kiganiro rero kikaba cyabaye umunsi, ni ikiganiro kirekire tuza kunyuramo tukumva ibikubiyemo, kuko hakubiyemo byinshi bijyanye n'ubuzima n'impamvu ya M23. Ubwo sinzi niba tugenda tusoma tukajya twumva ibikubiyemo, noneho tugenda tubivugaho. Nibyo bituzanye, nibyo turinjira akantu ku kandi kuri iki kiganiro, kuko kirimo amakuru umuntu akeneye, by'umwihariko umuntu akeneye gutangira uyu mwaka azi kuri M23, kuko abantu benshi bakurikira amakuru ajyanye na M23. Rero ni byiza ko ayo makuru batangirana umwaka nayo bayafite. Yego. Aha rero yatangiye nk'umutwe w'ikiganiro uragira uti we are waging an existential war. M23's Bertrand Bisimwa, on DRC conflict leader of the M23 group, says its rebellion in eastern DRC Congo is a defensive one, hopes for dialogue with Kinshasa. Ni umutwe w'inkuru, ni icyo uvuga, uravuga uti intambara turwana ni intambara yo kubaho. Yego. Ni intambara yo kubaho, bararwanira kubaho, kandi noneho bizeye ko hashobora kubaho, ni intambara y'ubwirinzi, bakizera ko hashobora kubaho ibiganiro na Kinshasa. Yego. Ibi wowe ubibona ute, ubyumva ute? Njyewe sinemera ko ibiganiro bishobora kuzabaho mu gihe Kinshasa yarahiye, yirenze ikirahira ko itazigera iganira na M23. Yego. Ariyo mpamvu igisubizo cyahariya kizaba icy'intambara, ko M23 itsindisha intambara cyangwa se itsindwe, ikibazo kigumeho. Kandi mushakamba, aho ngaho niho bikomereye, aho usoreje. Yego. Kuko ari intambara yo kubaho,
bivuze ko gutsindwa niko kuzima kwa M23. si ukuzima ahubwo ni ugusubira inyuma kwayo. we ntabwo ari ugusubira inyuma kuko intambara barwana ni intambara yo kubaho. Yego. Utsinzwe intambara yo kubaho rero ubwo bivuze ko uba urangiye. Natsindwa intambara zongera byuke kuko abarwana uyu munsi ntibicwa, ntabwo akarengane kashize, igituma barwana igitekerezo cyo kigumaho kirasinzira buke, wenda kikazongera kikagira abakibyutsa, ariko noneho bashobora kukibyutsa bitwa irindi zina, bitwa abandi, ariko ari igitekerezo ari cya kindi. Nk'uko niba ari intambara yo kubaho, icyo nagira ngo nkwereke, sinshaka kukwereka ngo wenda M23 izazima iveho, ahubwo icyo nshaka kukwereka yego ni uko umuntu urwana avuga ati ndarwanira kubaho, arwana atizigamye mushakamba. Nibyo n'izina M23 batsinzwe ryavaho hakazaza irindi, birashoboka nk'uko nabo batangiye ari CNDP bakaba M23, ariko nk'uko bivuze umuntu urwanira kubaho arwana ntacyo azigamye, kandi umuntu urwana gutya kenshi ntatsindwa. Yego. Twakomeza. Yego. Dukomeze. Noneho inkuru igakomeza iti for 3 years, bisa n'ikibazo bamubajije. For 3 years the Eastern Democratic Republic of Congo, DRC, has been embroiled in an armed conflict between the army and the M23 rebel group that has killed hundreds of people and displaced nearly 2 million. Ati mu gihe cy'imyaka 3 mu burasirazuba bwa Congo, intambara hashize imyaka 3 ihanganishije igisirikare cya Congo, ubwo ni FARDC n'umutwe wa M23. Kandi intambara ikaba imaze guhitana abantu amagana. Yego. Hari n'abakaba hafi miliyoni 2 bamaze gukurwa mu byabo. Noneho bigakomeza biti M23 was first formed after a mutiny within the Congolese National Army, FARDC, in 2012. Though the initial rebellion was crushed, the group took up arms against the army and allied Wazalendo self-defense groups again in 2022, and has since seized swaths of territory in North Kivu province. Ati umutwe wa M23 washinzwe bwa mbere na mbere muri 2012, aho abasirikare bamwe muri FARDC bagize ikintu bita mitineri, ni ukuvuga sinzi niba nabivuga kwigumura, ni ukwiyomora ku gisirikare cyariho cya FARDC, noneho biyomora kuri iki gisirikare bashinga umutwe wa M23 muri 2012. Ati nubwo umutwe wa mbere wa M23 watsinzwe, bakunda kuvuga ko watsinzwe, ariko urebye reka tujye tuyifata gutyo kuko ibigaragara hanze nicyo bigaragaza. Yego. Bakunze kuvuga ko watsinzwe. Bati nubwo watsinzwe, uyu mutwe wongeye, the group took up arms against the army, and noneho uyu mutwe waje kongera gufata intwaro muri 2022, utangira kurwana n'igisirikare gifatanije na Wazalendo. Ati kandi kuva icyo gihe umaze gufata ibice byinshi byo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Noneho
bigakomeza. Mhm. M23 says it is defending the interests of minority Congolese Tutsi and of whom say they suffer discrimination and exclusion in DRC for their ethnic links to Rwanda's Tutsi community. Mhm. M23 ivuga ko iharanira inyungu z'ubwoko bw'abatutsi bakaba ari bake hariya muri Congo, kandi benshi muri bo bavuga ko bavangurwa banahezwa muri Congo, bazizwa kuba ubwoko bwabo bujya gusa n'ubwo mu Rwanda, yego, cyangwa bufite aho bwaba buhuye n'ubwo mu Rwanda. Dukomeze. Yego. Ariko Mushakamba, icyo twareba ahangaha tugihuje n'ibiriho kuri iki gika, haravugwamo guhezwa gusa, ariko njyewe ngasanga aha hantu hatuzuye. Wenda tubyibutsa abantu kuko twabonye bamwe baribwa, twabonye bamwe bicishwa amabuye, hari n'abadakunze kuvugwa. Iyo ugiye nko muri ariya magereza y'i Kinshasa, hari benshi bagiye bafata bakabajyana ariko ntibakivugwa kandi bafungiyeho Mushakamba. Nubwo avuga guheza, yego, harimo na suffering suffering ntihagije, ntabwo ndyumva nk'ijambo rihagije, kuko niba abantu batotezwa bakagera aho baribwa, barahezwa bagatotezwa kandi kuribwa, nubwo ari indengakamere ariko biri mu gutotezwa. Mu gutotezwa, iri jambo ntabwo ryaba rihagije. Wenda wanditse ibi bintu ni umunyamakuru, ni ikaramu y'umunyamakuru. Ikaramu y'umunyamakuru rero, yaba twamubonaga nawe ngo tumubwire ko iki gika ntabwo tukibara nk'icyuzuye rwose. Igihe ku bwanjye ntabwo nkibara nk'icyuzuye, cyakaba gihura n'ibiriho n'ibigaragara, kuko nanyujijemo amaso. Yego, wenda turaza kubivuga nyuma, reka mbe mbirenze. Noneho akagaruka kuri Kinshasa. Kuri Kinshasa no kuvuga ku butegetsi bwa Tshisekedi. Kinshasa sees M23 as the greatest security threat it currently faces, with regional tensions escalating as bodies including the United Nations accuse Rwanda of supporting M23 with troops and weapons, fueling the rebellion, something Rwanda denies. So ahangaha aravuga ko Kinshasa ibona M23 abantu bakunze kubivuga wenda mu ndimi z'amahanga ngo ni menace. Yego, sinzi uko tuza kubivuga, umfashe. Nge ndumva ari nka nyirabayazana nkuru. Ntabwo ari nyirabayazana. Menace ni nk'ikintu kikubuza amahoro, kikubuza umudendezo, kikubangamiye. Kiba menace iraba ari icyonyi rero. Icyonyi cyangwa nyine ikintu kibangamiye kirushiri. Mu Cyongereza bavuga threat, mu Gifaransa bakavuga menace. Noneho Kinshasa ifata M23 nka menace cyangwa nka threat, nk'umutwe ubangamye uteje umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo. Yego. Kandi noneho bikatuma habaho n'ubwumvikane buke, amakimbirane ahanganisha ibice byo muri aka karere kose. Noneho ku buryo hazamo no mu muryango w'ubumwe, umuryango w'abibumbye. Yego. UN nayo ikazamo irega u Rwanda, irega ko u Rwanda
rushyigikira M23 ngo ruyihe ingabo rukayiha n'intwaro, bikaba bituma byongerera uriya mutwe imbaraga zo kurushaho kugira ubukana. Ariko akongera ahangaha ati ibi bintu u Rwanda ntirwahwemye kubihakana. Yego. Ahangaha wenda ndumva ibyo avuga nta ruhande yabogamiyemo, yagiye nk'umunyamakuru, aravuga ibintu uko biri, ni nk'umunyamakuru niko noneho agakomeza ati despite attempts at ceasefires and negotiations, nubwo habaho guhagarika imirwano hakabaho n'imishyikirano n'ibiganiro, including the 2022 Nairobi peace process and recent mediation efforts by Angola, fighting has continued in Rubero. M23 advanced several dozen kilometers in just a few days in December. Haravuga ati nubwo habaho ibiganiro hakabaho guhagarika imirwano. Yego. Ati akavuga ibiganiro bibaho, akavuga nk'iby'i Nairobi, umubiri Nairobi, akavuga ibyo muri Angola. Yego. Ariko imirwano yarakomeje. Akafata urugero ati muri Rubero M23 yigiye imbere ifata ubutakaho ibirometero, aravuga amaduzeni, ariko ngira amaduzeni ararenze kuko ugiye kubara ibirometero yagenze birarenze. Niyo mpamvu nawe yayishyize mu bwinshi, yayize amaduzeni atari duzeni. Ati kandi noneho ubwo butaka yabufashe mu minsi mike muri uku kwa 12. Ahangaha nabyo ngira ngo nibyo mushakamba kuko tuzi M23 yararwanye iragenda ihagararira ahantu hitwa za Kirumba Nkengero, iguma aho ngaho, hanyuramo iminsi, hanyuramo ibiganiro nk'uko abivuga, ariko nyuma yaho byarongeye imirwano irubura, bituma ibindi bice byinshi cyane hafatwa ibice za Rimbongo, za Kasehe, za Hutwe, hafatwa za Matembe, hafatwa Mambasa, ngira ngo urabyibuka, ni ibice byinshi wamanuka wafata igice cyo hepfo. Nibyo umuriro waratse. Yego. Biri no mu kibazo cyabajijwe Bertrand Bisimwa, uratungurwa n'ingabo barwanye nazo bakazambura ibi bice mu kanya nituhagera. Yego. Reka dukomeze. Yego. Bertrand Bisimwa, the head of the political wing of M23, maintains that the group is fighting a defensive war. He spoke to Bojana Coulibaly, a researcher specializing in peace and security in Africa's Great Lakes region, about the war in Eastern DRC and hopes that dialogue will prevail. Avuga ati Bertrand Bisimwa, umuyobozi mu bya politiki w'umutwe wa M23, ashyigikira ko ahamya neza ko umutwe ahagarariye urwana intambara yo kwirinda. Ati yaganiriye na Bojana Coulibaly, umushakashatsi w'umunyamakuru ukora ubushakashatsi bwe mu bijyanye byihariye mu bijyanye n'umuco, mu bijyanye n'amahoro n'umutekano mu karere ka Afurika k'ibiyaga bigari, cyane cyane ku bijyanye n'intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo, kandi izera ko ibiganiro bizakomeza kubaho. Yego. Reka dukomeze twinjiraho ikiganiro ku bibazo n'ibisubizo. Bojana Coulibaly ni wa munyamakuru, ubwo abantu bamwumve, yabaje ati can you tell us what M23's demands are? Ese watubwira icyo M23 ishaka, ikirwanira. Ni nkaho yakamubajije ikirwanira.
yego Bertrand Bisimwa, our demands boil down to a struggle for survival. Ati twebwe ibyo dushaka turwanira kubaho. Turwanira kubaho. We are waging an existential war because the Congolese government is subjecting part of its population to death. Ati kuko twebwe turwanira kubaho kuko leta ya Kongo yo ishaka kwica. Ishaka kwica igice kimwe cy'abaturage bayo. Yego. Agakomeza rero ni Bertrand Bisimwa ukomeza. And this didn't start today. Ati ibi ngibi nta nubwo byatangiye umunsi. It has been going on for decades. Bimaze iminsi imyaka igera muri 40. Where people are forced to seek refuge, fearing death, avoiding being killed. Ati bimaze imyaka ingana nka kuriya nari mvuze. Yego. Abantu bahatirwa bameneshwa bakajya mu buhungiro, batinya urupfu kubera gutinya urupfu, kandi bahunga ko bashobora kwicwa. Yego. Ati there is hate speech, and there is also a kind of radicalization that is taking shape. Ati harimo kubibwa, hari imvugo, hari imvugo y'urwango, imvugo zihembera urwango. Ati kandi hakabaho n'uburyo nk'uburyo bwo kugaragaza umuntu, mbese kumugaragaza, ni nko kumuha akato, ukamuhindanya ukamushyira mu karubanda kugira ngo rubanda imwote cyangwa imumerere nabi, inamwange kumwangisha. Izo mvugo zirahari. A part of citizens, bamwe mu baturage, mu bene gihugu, namely the Tutsi, serve as scapegoats for the Congolese government to distract the people from its governance failures. Congo yitwaza ubwoko bumwe mu baturage bayo. Yego. Hano agaragaza ko ari abatutsi, noneho ikabafata nk'inzirakarengane, noneho ku buryo ibagaragariza abandi basigaye, abandi bagenzi babo b'abenegihugu, ikababagaragariza nk'abatumye leta itagira ikigeraho. Yego. Za ntege nke za leta zikabarwa kuri bo, zikabarwa nk'amakosa cyangwa se nk'ibyaha by'abantu. Yego, urwitwazo. Twakomeza? Yego. Dukomeze. So we told ourselves that we must not sit idly by and watch our citizens being killed in this way. Ati ntabwo rero twemeye ko kwicara twipfumbate tureke abantu bacu bapfa urwo rupfu. This is why we are currently waging a defensive war to protect these citizens. Iyi niyo mpamvu twafashe intwaro turwaniye intambara kugira ngo turinde aba baturage. The state must take care of them and not consider them as stateless or who are not Congolese. Leta igomba kubafata ikabafata nk'uko ifata abandi, ikabakorera ibyo igomba kubakorera nk'ibyo ikorera abandi, aho kugira ngo ibafate nk'abatagira igihugu cyangwa se ibafate nk'aho atari abakongomani. Yego.
they are full-fledged Congolese citizens like all other Congolese. Ni abakongomani cyo kimwe n'abandi bose. Ku buryo ibyo bagomba gukorerwa na leta nabo babikwiriye. Noneho amubaza ikindi kibazo. Yego. Amubaza ati Woni Kuribari Bojana. Recently there has been intense fighting between government forces and M23 in the Great North Kivu in the Rubero territory. Could you explain what happened? Ati mu minsi ishize mikeya ati haherutse kuba imirwano ikaze. Yego. Imirwano ikaze hagati ya M23 n'ingabo za leta. Ese wabisobanura byari bimeze bite? Bisimwa rero agiye gusobanura imirwano. Yego. Atangira ati in March mu kwezi kwa gatatu, the mediator in the crisis between Rwanda and the DRC, Angola's President Joao Lourenço, had invited us to Rwanda to convey the message from the African Union, which was to sign a ceasefire. Ati mu kwezi kwa gatatu. Yego. Aravuga ukwezi kwa gatatu ubwo nuko uyu mwaka washize. Yego. Wa 2024. Umuhuza w'u Rwanda na Congo ari we perezida wa Angola. Yadutumyeho atutumaho i Rwanda muri Angola. Ati icyari kigambiriwe ni ugusinya twagomba gusinya guhagarika imirwano. Arakomeza rero hano tugiye kumenya n'ibintu tutari tuzi mushakamba. Niyo mpamvu nakubwiye nti iki kiganiro ni ingenzi. Yego tugiye kumenya n'ibintu tutari tuzi. Abantu bahoraga bibaza ese ubutumwa yabahaye yohereje n'indege tubyibuke. Yego. Indege yabafatiye Uganda. Ntabwo rero twamenye ibyaje kuba kuko ntabwo bigeze babishira mu itangazamakuru, ariko ahangaha ngira ngo Bisimwa arabisobanura neza kandi yarimo menya umuceri. Ati we signed the ceasefire but Kinshasa refused to sign it. Kwanga kwa Kinshasa ntabwo ari uyu munsi, nta nubwo ari n'ejo hashize bihoraho. Ngira ngo bahora banga. Urabona ko Bertrand Bisimwa hano aravuga ko barasinye M23 yasinye ceasefire. Ngira ngo ni nayo mpamvu mushakamba nitugaruka ukagaruka kuri bari abavugizi. Ugarutse nko kuri Lawrence Kanyuka urebye inyandiko yandikaga, wagaruka kuri Dr. Barinda Oscar, wagaruka kuri Lieutenant Colonel Wiringoma. Niyo mpamvu bahoraga bavuga ngo ni cessez-le-feu unilateral. Unilateral ni ukuvuga ni y'uruhande rumwe. Yego. Ni ukuvuga rero urundi ruhande ntabwo rwigeze rusinya nk'uko Bertrand Bisimwa abivuga ahangaha. Yego. Urabona ko Bertrand Bisimwa arabisobanura neza, aravuga ati twe twarahageze turasinya ariko leta ya Congo yanze gusinya. Agakomeza ati later Kinshasa simply continued the war against us and we started again. We continued to defend ourselves. Ati kera kabaye Kinshasa yaje gukomeza kuturasa. Yego. Ati noneho natwe turatangira turarasana rero. Dukomeza dutyo twirwanaho. Yego. Ahangaha ngira ngo byumvikanye n'impamvu y'iriya mirwano yabayeho. Amakuru umuceri uramenetse. Byumvikanye n'impamvu mushakamba bavugaga ceasefire. Binagoye guhagarika iriya ntambara. Yego. Kuko biragoye niba guhagarika imirwano byasinywe n'uruhande rumwe, urundi ruranga, niba rwanze ubwo rwa rundi rwasinye rushobora guhagarika igihe rushakiye n'igihe rushakiye rukubura imirwano. Ukomeze twumva andi makuru twibazaga. Nibyo mbibona.
reka dukomeze twumva andi makuru y'ibisubizo twibazaga ndetse Yego. tunabone none ubukana Kinshasa yongeye gukoresha mu bitero. yaje rero Bertrand Bisimwa avuye mu kwezi kwa gatatu aza ejo bundi muri uku kwa 12 twarangiye ejo. Yego. aravuga ati on December 15th kwa 12 kuri 15 a meeting was scheduled between the Congolese government and the Rwandan government, which also had just signed their ceasefire. Although the Rwandan government or Rwandan military are not on Congolese soil and are not fighting. Avuga ati kuri 15 yego indi nama iraba yari iteganijwe yego iteganijwe hagati ya Congo, ya leta ya Congo na leta y'u Rwanda. Noneho iyo nama iza gusinya guhagarika imirwano. Ariko leta y'u Rwanda cyangwa se igisirikare cy'u Rwanda ntabwo kiri muri Congo kandi ntikirimo kurwana. Yego. Noneho agakomeza ati the Congolese government wanted to have a victory on the ground before the 15th. Arimo arasobanura icyateye iriya mirwano ikomeye. Yego. Nuko icyo gihe cyo gusinya kuri 15 leta ya Congo ngo yashakaga gutsinda ku rubuga rw'imirwano hariya mbere y'iyo tariki, mbere y'iriya tariki ya 15. nkaho bya bindi wa musiri y'amateko yari yatangaje niko bimeze. Noneho ati they put pressure on us, ati badushyiraho igitutu with the aim of obtaining a victory that would put them in a comfortable position in order to put Rwanda in front of a fait accompli. Bashizeho M23 igitutu bagira ngo bayitsinde, noneho nibagera hariya baziyemere ku Rwanda bagaragaze ko aribo bafite imbaraga. Noneho bashire u Rwanda imbere y'ibintu byikoze bira. Yego. Noneho agakomeza ati that either they sign what Kinshasa wanted or they would practically derail the Rwanda meeting. Oro bagira ngo baze ni nko kwitegekera u Rwanda. Barutegeke gusinya ibyo bashaka. Kuko bagombaga kuba batsinze. Noneho ku buryo batsinze, niba batsinze bafite imbaraga, noneho baze kwitegekera u Rwanda gusinya ibyo bashaka. Noneho agakomeza ati that was the government's objective. Niyo ari intego ya leta ya Kinshasa. Yego. Inkuru igakomeza, this is how they put pressure on us. They gathered more than 22,000 men, assembled around 15 regiments supported by the FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, an armed rebel group. Ati wakomerezaho ukabisobanurira rimwe. Okay. The former genociders of the 1994 genocide against the Tutsi in Rwanda, supported by the Wazalendo, and they used them against us. We understood the maneuvers, so we prepared sufficiently to defend ourselves. Ati ubwo rero icyo gihe badushizeho gitutu. Yego, cy'amasasu. Bashyira hamwe bahuza ingabo 22,000. Yego. Babashyize muri za regima 15. Regima ni uburyo bw'imiyoborere ya gisirikare hariya muri Congo
nk'uko hamwe ushobora gusanga tuvuga za pereto za yego ni nk'ibice runaka. ariko mu cyongereza ubu twayita regiment. noneho Kongo rero bafata baba za ngabo 22,000 bazishyira muri regiments 15. ariko izo ngabo zikaba zifashwa zishyigikiwe zirwana zifatanije na FDLR aribo ba genocidere bo hambere mu 1994 basize bakoreye abatutsi genocide mu Rwanda. Yego. noneho bongeraho nabo bita bazarendo. noneho barabaduteza rero ngo baturase. bisimwa avuga. Yego. noneho agakomeza ati twe twaje kumva manevre zabo. twaje kumva gusobanukirwa imikorere yabo. noneho turitegura bihagije twirwanaho. Yego. aha abantu bumve icyo gitutu ni ibitero, ntabwo ari igitutu cy'imvugo cyangwa ibindi. ni ibitero, bya bitero bita similitane. Yego. hano ntabwo nabivuze ariko nzi ko Kongo bo babyita similitane, ni ukuvuga ni ugutera mu mpande zose zishoboka kandi bagaterera icyarimwe. twakomeza. ubwo rero dukomeze. This is what led to the escalation of violence, because for us it was essential to thwart this military offensive on their part, and we succeeded in doing so. Tinukunguku ni iki cyateye kuba imirwano yarubuye birakomera. kandi kuri twe rero twarwanye n'izi ngabo turazitsinda. twashakaga kuzitsinda, twariteguye ngo tuzitsinde kandi twabigezeho. Yego. noneho aravuga ati ngira ngo ni isomo bavanyemo ahari. aravuga ati we learned that they continue to prepare to reignite the war, and if they do reignite it, we will continue to defend ourselves to prevent them from continuing down that path, because we believe that for peace it is necessary to thwart the path of war. aha naragaragaza ko bamaze kumenya ko bakomeje kwitegura kongera kubyutsa imirwano. Yego. kandi nibaramuka bayibyukije n'ubundi tuzitegura dukomeze tubatsinde nka kwa kundi. Yego. aha rero umunyamakuru yamubajije ikindi kibazo. avuga ati the United Nations says M23's advance towards the Great North Kivu, as well as the increase in control of areas, are a desire for expansion and conquest of territory. How do you respond? umuryango w'ubumwe w'abibumbye Yego. UN yavuze ko icyo M23 yimirije imbere igana hariya muri Grand Nord. Grand Nord kuvuga ni cya gice cya Robero na Beni. Yego. igana muri Grand Nord ni ukugira ngo yibonera ubutaka. yibonera ubutaka, ikomeze yagura ubutaka bwayo. ati ibi ngibi ubivugaho iki? Bisimwa arasubiza ati since we started our war, we are reacting to the offensive from the government that attacks us every day. And each time we say it, if they continue to attack us, we will silence the weapons
everywhere they shoot at us. Namubwira ati uko twagiye turwana intambara yacu twasubizaga ibitero tugabweho. Ati kandi ibingibi ntabwo twahwemye kubivuga, ntabwo twahwemye kubivuga ko twe tutarwanira gufata ubutaka, ahubwo turwana intambara yo kubaho. Rero duhora tubivuga, iyo baturashe tujya gucecekesha imbunda tukazicecekeshereza aho zabazirasiye. Yego. Ati ibyo nibyo bituma wenda twongera tugafata ahandi hantu, ariko nta na rimwe turatangiza imirwano, ni leta iyitangiza. Twakomeza? Yego dukomeze. Yego. The logic of war dictates that when you have supremacy over the other, you take the space from which they were shooting at you. Ati ukuri kw'intambara. Yego. Nuko iyo ugize imbaraga gusumbya wa undi mu rwana, akaba yakurasaga, ahandi wamurasiye imbunda ze zavugiraga zituruka, wahafata. Yego. And we fight for that. Kandi ibyo nibyo turwanira. When we fight against the government, those who attack us, we are obliged to silence the weapons from the space where they shoot. Ati iyo turwana na leta, bariya badutera. Yego. Leta ko ari ibatera. Ati tuba tugomba gucecekesha za mbunda baturasisha, tukazicecekeshereza aho bazirasiye, aho ziturasira. Ati rero ibyo nibyo bituma dufata ubundi butaka. Ati nabyo bituma tudashobora guhagarika intambara, kuko buri gihe turwana iyo baturashe. Yego. So we cannot be shot at and just defend ourselves without taking the weapons from the opponents. Ati ntabwo twabaho turwana kandi tudafata imbunda ngo tuzambure abo duhanganye nabo. Yego. That would be illogical. Ntabwo byaba bisobanutse. It would mean continuing to submit ourselves to death and to submit to death the people that are in our area. Ati tutabikoze dutyo ntabwo byaba bisobanutse, kandi byaba bisobanuye ko twigemuriye urupfu, kandi n'abantu bari ku butaka bwacu tuba tubahereje urupfu, tuba tubashize mu maboko y'urupfu, nko kubaha. Yego. Turakomeza? Yego turakomeza. You will see that every time we gain the upper hand over the opponent and take the space from which they were shooting at us, we stop there and we wait. So, hano arasobanura. Uzabibona ko turwana, noneho twamara gufata hahandi baturasiraga tugahagarika. Noneho twahagarika bo bakongera bagatangira kuturasa. Yego. Tukongera tugakomeza intambara. If they launch the same offensive again, at that moment we advance. Nibyo yasobanuraga nyine ati none iyo bongeye kudutera natwe twigira imbere tukabasanga tukajya kubarasiraho baturasiye. So we cannot be blamed for defending ourselves and for winning against the offensive that is imposed on us. Ati rero kuri ubwo ntabwo twagayirwa ko twirwanaho, ntawatugayira ko twirwanaho. Ati kandi nta n'uwatugayira ko dutsinda umuntu waduteye. Yes. Dutsinda umuntu waduteye, dutsinda umuntu watuzanye w'intambara.
ariko ahangaha ndumva afite ukuri mushaka arasobanura neza ibyo tubwira abantu. kwirwanaho byaraciwe se ni itegeko ryemewe ku ruhando yaba mpuzamahanga n'uruhando rw'igihugu hariho hose kwirwanaho biremewe. yego reka dukomeze. yego. When there is war, people are afraid and can flee because they must seek shelter. Ati abantu iyo hari intambara abantu baba bafite ubwoba kandi bashobora no guhunga kuko baba bakeneye kubona aho bakinga umusaya aho bahungira mbese. And this is a completely normal attitude. Ati ibi ni ibintu bisanzwe bibaho. yego. So we cannot place this responsibility on just one party. Ntabwo iyi mirwanire rero, iyi mirwano y'intambara ntabwo ikosa twarishyira ku ruhande rumwe. I think there is a kind of refusal to face reality at the level of the United Nations as well, because we succeeded during our liberation action in bringing back or emptying more than 9 camps of displaced persons that were set up in the area that we control today. So ahangaha rero arasa n'ugira icyo arega umuryango w'abibumbye ko nabo hari ibyo wabarwaho. yego. kuko uhunga ukuri. barega hano guhunga ukuri. niba twarwanye kugira ngo twirwanagaho nk'uko yabivugaga, ariko nanone twarwanye kugira ngo tugire hari ibyo avuga by'inkambi zagiye zisenywa zikavaho noneho abantu bagasubira aho bari batuye. ati ahangaha ni uko umuryango w'abibumbye ubuhunga ukuri. yego. OCHA recently published a report where it stated that more than 480,000 families have returned to their homes in our area. And so I think that instead of starting to condemn, everyone needs to look at themselves, and we must have the courage to say what is actually happening on the ground. Ati ndakeka ko aho kugira ngo umuntu agire ibyo arega abandi cyangwa abagaya yakabanje akireba. yego. mu minsi ya vuba ishize OCHA ngira ngo ni umuryango wawe ni ushinzwe ndakeka abantu bari mu kaga. uwo muryango hari raporo watanze igaragaza abantu 480,000 hejuru more than bari hejuru y'umubare more than barenga 480,000 bamaze gusubira mu ngo zabo bavuye mu makambi y'impunzi. ati mu gace tugenzura, uwo ni Bertrand Bisimwa bivuga. yego. mu gace tugenzura. ndakeka aho kugira ngo baducire urubanza, buri wese akaba yareba akireba akareba ibyo akora. kandi tugomba kugira courage. What is courage? umuhate. yego. umuhate wo kuvuga ibirimo kuba kuri tere ubu ngubu. ahangaha rero arabwira bamwe bahimba ngira ngo. yego. ahangaha ni nkaho yakavuze ati ibi ngibi bakabaye babidushimira ko abantu twabagaruye mu ngo zabo bakaba babayeho neza n'umutekano wabo ucunzwe. sibyo? ni nko kubwira MONUSCO nawe ariko igomba kugaragaza ukuri. yego. nk'uko yatangaje ikagaragaza ko hari ibindi byiza M23 yakoze. kandi ntibahunga inshingano.
ko nacyo kibuze rwose. dukomeze rero uyu munyamakuru yamubajije ikindi kibazo. Yamubajije ati after M23 was excluded from the peace process in Nairobi in April 2022, nyuma yaho M23 yirukaniwe, turi kumwe, ati nyuma yaho M23 yirukaniwe mu biganiro by'i Nairobi mu kwezi kwa kane kwa kw'ibihumbi 2022, the Rwanda process has been stumbling over the issue of dialogue because Kinshasa considers you to be just a proxy of Rwanda. Ati agaruka kuri ibi by'i Rwanda, ukuntu bakomeje kuvuga ku biganiro ariko noneho Kinshasa ibafata mwebwe nk'abantu, ni nk'abantu b'u Rwanda, bakoreshwa n'u Rwanda cyangwa se bari hamwe bafatanyije n'u Rwanda. What is your position regarding this refusal of dialogue? Atese uku kwanga ibiganiro mwebwe muhagaze. Bisimwa aramusubiza, yego, turebe igisubizo cye. The refusal of dialogue by the Congolese government is a refusal of a civilized resolution of conflict. Sinzi niba ahantu uhumva neza, ati kwanga kwa Kongo ni ukwanga ibiganiro, ni ukwanga uburyo bwiza buri civilized, mu buryo bugezweho, ni ukwanga kuba Kongo yaranze ibiganiro, yanze uburyo bugezweho bwo gukemura ibibazo. Yego, kuri we aravuga ko ubu buryo bw'ibiganiro ari bwo buryo bukwiriye gukemura ibibazo, uburyo bukwiye. Noneho ati because the civilized world today no longer fights, ati kuko isi turimo imaze gutera imbere, ntabwo irwana. Yego, it resolves problems through dialogue and moves on. Ati ibibazo iyo bije isi igezweho imaze gutera imbere, ibikemura mu buryo bw'ibiganiro, kandi noneho ubuzima bugakomeza. But Kinshasa is in the logic of war. Naho Kinshasa yo irashaka uburyo bw'intambara. Noneho ubu icyo twavuga aha ngaha kuri Bisimwa, yego, nuko Kinshasa itari civilized. Ariko ntabwo Kinshasa iratera imbere. Ibyo uvuga ni ukuri, kuko abantu bari mu iterambere, bari mu bikorwa bibateza imbere, ntabwo bakwemera kurwana, guta umwanya mu ntambara, ahubwo bakicara bagafatanya kubaka cyane. Baracyari primitive, baracyari inyuma, baracyari mu mitekerereze yo hambere. Ngira ngo n'iyi ngingo ntabwo tuyitindaho kugira ngo tutatinda kuri ikiganiro kitaba kinini kirekire cyane. Yego, kuko ubu tugiye kugeza mu isaha. Yego, turi bugende usibye kuri Rubaya. Yego, hari ibibazo bijyanye ibibazo nka bingahe bikurikiye, turi bugende tubirebaho n'igisubizo cyoroheje, ubundi dukomeza wenda tuze gutinda kuri Rubaya no kuri parike ya Virunga. Ariko naho twavuzeho ejo cyane turatinda kuri Mushakamba. Karame, twafashe wenda nk'ibibazo bingahe, ibindi iki kiganiro tukazakigira inshuro ebyiri. Nibyo nakubwiraga nti na mu gitondo tukaza kugikora tugakomereza aho twari tugeze. Nibyo nari mvuze nti kugira ngo abakunzi bacu bacyumve uko kikurikiranye. Yego, reka turebe ikibazo cya Rubaya, ubundi ibindi tuzabigaruke hejuru. Aha ngaha se dusimbuke? Twasimbuka kugira ngo twari kukwanga ibiganiro,
kwirukana M23 mu biganiro by'i Nairobi. Ibyo byasubijwe kenshi, yego, ariko ku kintu cya Rubaya abantu baracyagifiteho amatsiko. yego, n'ejo tuzongera tugihereho, ariko tubanze aha babajije ibyo Kayikwamba yavugiye kuri France 24 tubireke. Inyandiko zarasohotse zibisubiza. Yego, urumva twahareka tukajya kuri Rubaya, tugende kuri Rubaya. n'ibya ADF tukaba tubiretse, tuzabivugaho ejo mu Uze kindi kiganiro. nta makuru aryoshye turiwe ducikanya abakunzi bacu. ntayo aryoshye bakeneye cyane n'aya Rubaya. Hino hari ADF ndayibona. Tuharenge naho tujye kuri Rubaya. Naho tuharenge kuko twagiye tuhavugaho mu nyandiko za M23, ariko twaza kuri Rubaya kuko abantu baracyayifiteho amatsiko n'ibitekerezo byinshi. Ntabwo yari kugenda atabajije kuri Rubaya. Birumvikana. Aha, reka twumve icyo yabajije kuri Rubaya. Yabajije ati, you are accused of exploiting the mines of Rubaya for the benefit of Rwanda. What do you say to this? Je n'ubwa mbere mbyumvise, ese burya niko babivuga? Niko bivugwa rwose. Ati muregwa kuba amabuye y'agaciro acukurwa Rubaya, acukurwa ku nyungu z'u Rwanda. Yego, cyangwa yabyaza umusaruro ku nyungu z'u Rwanda. Cyangwa yacukurira u Rwanda. Ibi ngibi urabivugaho iki? Bisimwa ati, regarding Rubaya, we did not want it at the beginning. Ati ku bijyanye na Rubaya, ati mu ntangiriro ntabwo twabishakaga rwose. Because we never had the intention of taking areas where there are minerals. Ati kuko ntabwo twashakaga gufata uduce ducukurwamo amabuye. We have always avoided this so that we would not confuse our existential cause with the exploitation of minerals. Ibi twabyangiye ko ntabwo twashakaga kuvanga ikibazo cyacu tukivange n'ibijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye. Yego. Bo bashakaga kwibanda ku kibazo cy'imibereho cyo kubaho, ntabwo bashakaga kwibanda ku bibazo birebana n'ubucukuzi bw'amabuye babivange n'iki kibazo. Ntabwo mu yandi magambo ntabwo bashaka kurwana intambara ebyiri. Intambara yo kugira ngo babeho, yego, n'intambara yo gucukura amabuye. Bo rero mu yandi magambo aravuga ko bari mu ntangiriro bahisemo kurwana intambara yo kubaho, atari intambara yo gucukura amabuye. But the reality is, ariko ukuri ni uku nguku. Yego. And we communicated it, kandi twarabitangaje, ukuri ngiye kuvuga twarabitangaje. That there was a training center in Rubaya maintained by the Burundian army with the Imbonerakure militia, which trained the young people, the Congolese, in the handling of bladed weapons with the intention of infiltrating them into our space to sow death and desolation. Iki kintu ntabwo nanyize mushaka. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ntitwahava tutahavuze. Burya rero abantu badasoma bicwa no kutabimenya cyane. Ntabwo ibi bintu nari mbizi. Urabona ko hano agaragaje ukuri. Yego. Twebwe twaririnze gufata ahantu hari amabuye y'agaciro kuko ntabwo intambara yo gucukura amabuye ntabwo twari kwivanga n'intambara yo kubaho. Ariko ukuri ni uku nguku. Muri Rubaya, muri Rubaya twaje gufata amakuru y'uko, yego, haberamo imyitozo. Yego. Ingabo z'u Burundi zikoresherezamo imyitozo. Hari ikigo cy'imyitozo zitorezamo urubyiruko rw'imbonerakure, urubyiruko rw'abakongomani. Ati babatoza gukoresha intwaro gakondo. Ya mihoro. Ya mihoro. Simwe bashize hanze mushakamba. Amenye umuceri. Noneho bakaba
barabateguriraga kugira ngo bazacengere ku butaka tuyobora, bajye baza bica abantu babicishe za ntwaro gakondo ya mihoro. yego abashyize hanze Mushakamba, iki kintu nta bantu bari bakakivuga, ntabwo cyari cyiza. yego ubwo rero urumva ko ibi byaravuzwe, kandi byavuzwe ko barimo batoza abantu gukoresha imihoro. yego ngira ngo bavugaga mu majyepfo, yego mu majyepfo ya Kivu, muri majyepfo ya za Masisi, ahubwo gusa mu majyepfo byabereye mu bindi bigo. yego mu majyepfo ya Masisi, kugira ngo bazajye kwica abantu, ariko ntabwo twari tutaramenya ngo ni hehe bazabikora. abantu bari bakiri mu gihirahiro, ariko urabona ko Bertrand Bisimwa abishyize hanze. yego ubwo rero reka dukomeze tugende, dukomeze rwose twumve. Turagarukira kuri Rubaya gusa? yego Rubaya niyo dusorezaho. ubwo ni ukuvuga ni ingingo dusorezaho, ibindi tuzabigarukaho ejo. yego reka dukomeze, nongere mpagaruke. ati we communicated. reka mpagere. nari ngize ikibazo cy'imashini yari izimye. yego ariko ngiye kuhagera, ihanganire gake. yego ngeze kwa Tereza Kayikwamba. reka manuke. wagiye komeza umanuke. yego sorry kubinsimbukana. bibaho hari igihe laptop rwose cyangwa computer ibivanga. ndabona Virunga namanutse hasi cyane. waharenze urongera uzamuke. nahageze. hari hehe twari tugeze? kuri we communicated this to the world so that everyone would understand that there is a threat in Rubaya that needs to be addressed quickly. ati ibingibi twabibwiye isi yose ko muri Rubaya hari ikibazo cyihutirwa kigomba gukemurwa mu maguru mashya. There was no reaction, ati nta kigeze gikorwa, and everyone neglected it, ati buri wese arabisuzugura. This is how we made the decision to stop this thing, because it was going to create for us more problems than solutions. ati ahangaha niyo mpamvu twafashe umwanzuro wo guhagarika iki kintu, kuko twabonaga aho kugira ngo kituzanire ibisubizo cyari kudutera ibibazo. rero nibwo twabonye Rubaya bayiha umuriro. yego ubwo bayifashe. When we entered this space in this area of Rubaya, there was never any fighting inside Rubaya. tidufata Rubaya ntabwo higeze haba kurwana. The strategy we took was to evacuate from Rubaya all those who had weapons in these mining sites. ati ingamba twafashe ni ukuvanamo ba bantu bafite intwaro muri Rubaya. The second group of people to evacuate from those sites were children who were used in the mines with all the potential for accidents. ati abandi twakuye muri Rubaya ni abana bakoreshwaga mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro kandi byashobora guteza impanuka. The third group of people we extracted from Rubaya were pregnant women who were often mistreated. ati habagamo n'abagore batwite bari bafashwe nabi
noneho abo nabo bari bagize icyiciro cya gatatu cy'abantu twagombaga kuvana muri Rubaya. yego. Arakomeza ati today uyu munsi Rubaya is doing well. Rubaya imeze neza nta ikora kibazo. neza. We have kept in Rubaya the same people, the same organizations that were exploiting the mines because they are private entities that were exploiting the mines there. Ati Rubaya iragenda neza, imeze neza. Abantu bacukura amabuye ni babandi n'ubundi bari bahari imbere, kuko bari abantu bari abaprive, bari abantu bihariye, bari abikorera ku giti cyabo. Yego. Abo rero nibo bakirimo, nibo bakora muri Rubaya. There is not a single member of the M23 in the mines of Rubaya. Nta n'umwe w'umu M23 wabona muri Rubaya. So we have left this exploitation those who were doing it. Ubucukuzi twaburekeye abari basanzwe bacukura. And we are happy with a small tax to allow that this policy mechanism that we have established around Rubaya can continue to hold. This is what we have done. Kandi icyo twishimiye ni uko twebwe baradusorera kandi badusorera make. Yego. Ati noneho ayo make agatuma politike twashyizeho hariya ikomeza kandi ikagenda neza. Ibi ni byo byakozwe muri Rubaya. Yego. Ngibyo rero hari abari bazi ko M23 icuruza amabuye ikabiyajyana mu mahanga. Ndetse wabonye no hejuru ko ngo uriya munyamakuru avuga ngo bari bazi ko yakorera u Rwanda. Ngo yakorera u Rwanda. Ariko ngira ngo byose Bertrand Bisimwa bishyize hanze mu Shakamba. Cyane rwose. Twahinira ahangaha cyangwa tukagira ibyo twibaza ku byo tumaze kubona. N'ibyo twakora ni commentaire ku byo tumaze kubona, ibyo twakwibaza. Noneho ibisigaye ikiganiro kikazakomeza ejo. Ejo nidukomeza tuzakomereza ku byo Bisimwa yasubije ku bijyanye n'uburyo bari kubungabunga parike ya Virunga nka parike iri mu murage w'isi. Ariko Mushakamba amagambo aryo hasubiwemo ngira ngo nabira twasimbutse tuzabivugeho. Yego, niyo mpamvu mubwiye nti tuzahera kuri ibi. Yego. Tugaruke ku byo M23 ivuga kuri ADF. Yego. Ndetse tunavuge ku byo M23 yigeze ishinjwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Kayikwamba. Yego. Rwose. Kuko nibyo bibazo tutavuzeho kandi nabyo bifite ibisubizo byinshi ku buryo byatuma ikiganiro kirambirana cyane. Yego. Twibaze iki rero kuri biriya tubivuge wiki. Kongo ishizwe ku karubanda cyane ko ni ibintu imenyereye. Yego. Gushyirwa ku karubanda ko yanze gusinya, yanze ibi n'ibi. Icyambere nge mbivugaho bitanze ukuri cyangwa bikuye mu rujijo abakurikira iyi ntambara bibazaga batese kuki u Rwanda rwagiye mu bintu byo gushaka amahoro na Kongo kandi rutarwana. Bibazaga batese kuki M23 yemera guhagarika imirwano kandi iri guterwa. Umvishe ko yabisinye mu kwa gatatu nubwo Kongo yanze kubisinya. Umvise ubukana bw'iriya ntambara iheruka ejo bundi bafata biriya bice muri Rubero kwa hari abasirikari 22,000. M23 yabashije kubakubita. Ni ibintu bishimishije kuba M23 yarakubise abasirikare 22,000. Ejo bundi bagaragaje abo bakubise abo bafashe, bagaragaje intwaro zafashwe n'ibindi. Ni ibintu bikuye mu rujijo abantu nanone batari bagisobanukirwa intambara cyangwa ukuri kwa M23, kuko hari abantu uyu munsi bumva intambara ya M23 bakayumvira mu kigara ariko bataramenya M23 y'Rwanda iki, M23 kuki ihora irwana, ariko byose bibaye bishyizweho umucyo. Yego Mushakamba. Mushakamba ntabwo Bertrand Bisimwa ashize hanze FARDC gusa cyangwa leta ya Kinshasa. Ahubwo ashize hanze n'imiryango mpuzamahanga. Yego. Itita ku nshingano zayo. Icyo nacyo twakibuka. Yego. Yego.
ese Al Jazeera tuyizi nk'igitangazamakuru gikomeye ku isi. gikomeye cyane ahubwo. Yego. narega buriya ese tuvuge ko iki kiganiro hari ibyo gishobora guhindura hirya no hino ku isi? icya mbere birashimishije no gushimira Al Jazeera iba yatangaje ikiganiro nk'iki, bakaganira na M23 ikatangaza ukuri kwayo, kandi uko yabitangaje akaba ari nako babishyira hanze. Yego. kuko uribuka yigeze habaho amakonfuri hagati ya Al Jazeera na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubwo umunyamakuru ufite ikitangazamakuru cyitwa ndakibagiwe w'umubirigi. Yego. yari yagiye Kishishe. Yego. ariko icyo kinyamakuru niba ari Kivu Express, niba ari Kivu Press, ni Kivu Press ndakeka. Yego. icyo gihe baravuga bahita yari kumwe na bwana Robert Rudatsimburwa, nyiri Contact FM na Contact nubwo itagikora ariko niwe nyirabyo. ni umunyamakuru ukomeye cyane mu Rwanda na mpuzamahanga. icyo gihe baravuze ngo ni abanyamakuru ba Al Jazeera bagiyeyo biteza impaka, cyagiye bavuga muri ya masakre yahimbwe ya Kishishe, ariko Al Jazeera ivuga ko atari abanyamakuru bayo. kuba rero uyu munsi iri koherezayo abantu bagafata inkuru igatambuka kuri Al Jazeera, yaba kuri Al Jazeera English na Al Jazeera yo mu Cyarabu, ni ibintu bishimishije cyane kuko nayo iri gutanga umusanzu wayo mu kubaka cyangwa mu cyagarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, idatanze verisiyo ya Kongo gusa ahubwo itanze na verisiyo ya M23. Yego. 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 Twagarukira ahangaha? Yego, twagarukira ahangaha tugashimira abadukurikiye cyane ko dutangiranye umwaka. Yego, tubifurize gukomeza kuryoherwa n'umwaka mushya wa 2025. Turizera ko ubunani baburiye neza kandi byagenze neza. Yego. Tubashimire rero abakunzi bacu, tubibutse abatarakanda subscribe bibuke gukanda subscribe, bikorwa rimwe. Bakande like nayo ikorwa rimwe kuri buri kiganiro. Bakande share yo ishobora gukorwa inshuro nyinshi ku kiganiro kimwe. Banakande ahanditse comments kugira ngo batwandikire badusangize ibitekerezo byabo. Barakoze rero, umugoroba mwiza Mushakamba. Yego, umugoroba mwiza nawe Sentama. Yego, mikoro ni yawe. Urakoze cyane, wowe n'umuryango wawe mukomeze muryoherwe n'ubunane. Abadukurikiye mwese turabakunda, muryoherwe n'ubunane. Imana ikomeze ibane namwe, ibahaze ibyiza byose biva ku Mana. Turabakunda, amakuru yacu nakagaruka naho ubutaha. Imana ibarinde.